muhaye ikaze na none kuri Balanced Life TV. Wino wa mwanya mwiza mumenyereye twageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudukigikira. Abakomeza kutubaza ibibazo, abadukora like, abakora share, abakora subscribe, abakora comments, n'ukuri ni inkunga ikomeye mama duhaye. Kandi nkomeza no kubashima aho muri hose mu bice byose by'isi, uburyo mutwunganiramo rwose turanyuzwe ku bwanyu, kandi tubasabira kugira ngo mukomeze muhirwe aho muri hose. Mukomeze munadufashe rwose, musangize ibyigisha mubona byafasha, mubasha nanone gukora comments mukaduha ibitekerezo, mukore like nta kintu bibatwara, kandi abashyashya mukore subscribe dubu rwose. Reka twongeye turebe ibintu bitanu. Bakobwa badamu, ibintu bitanu nubona ubikora cyangwa kimwe muri ibi bintu bitanu ukagikora kugira ngo unezeze umugabo cyangwa umusore uri mu buzima bwawe, menya ngo ni ubugoryi urimo gukora kandi ntabwo bizaguhira. Nuko byitondera, ikintu cya mbere uramenye uramenye, ntuzigera ufasha umugabo cyangwa umusore ukurambagiza ngo agushake agushyire mu rugo. Abagore n'abakobwa bamaze igihe kinini cyane bifuza gushaka usanga bagwa muri uyu mutego. Umugabo bari kumwe cyangwa umusore akavuga ati rwose nta mafaranga mfite yo gukora ubukwe, niyo mpamvu rwose kubana bigoye. Umukobwa cyangwa umugore agahinda akaguza amafaranga muri banki akahereza umusore cyangwa wa mugabo kugira ngo bakore ubukwe, yamara kuyafata akabaragurutse. Cyangwa se mo kimwe ugasanga ure yamuhaye ngo ubukwe bubeho kandi koko bukaba, naye ngo utangarize neza yuko umugabo cyangwa umusore uzaha amafaranga ngo aguhe mbese kugira ngo inkwano ibe, ni gake azaguha agaciro kandi n'ubundi buryo ki urugo ntago ruzakuryohera. Rero niba ubona ko umugabo adashoboye kuba yagutanga inkwano, niba ubona ko umugabo adashoboye kuba yakora ibintu byose kugira ngo ubukwe bubeho, ndagutangariza neza yuko nabyo uburimo. Ibi ni ubuswa, ni ubugoryi, ntabwo azabikubahira nta kintu na kimwe mbese muri make uwo mugabo bwo ntabwo abashoboye nyine. Rero badamu bakobwa mwitonde, hari igihe umuntu agera mu rugo ugasanga atangiye kurira aricuza agatangira guca inyuma umugabo, aratangira atekereza abo bari kumwe kera, kubera iki yashatse umugabo muri make yikoye, kubera yuko niba uhaye umugabo amafaranga ngo agukwe ukakora buri kimwe cyose ibintu byose bijyanye na mariage civil akaba ari wowe wabigishyuye, ubukwe bundi busanzwe bwo mu rusengero cyangwa mu kiliziya akaba ari wowe wabyishyuye, uba wigize gute? Uba wiyahuye kubera yuko ibi bintu ntabwo bizaguhira. Ni naho bivamo noneho niyo ahaye umusore cyangwa umugabo amafaranga hari igihe aba kubeshya ngo impamvu atagushaka nuko adafite amafaranga, ahubwo ari ukugira ngo wowe uyazane noneho atangire ukayamuha ayakoresha ibyo yifuza. Haba n'igihe avuga ati nta nzu mfite kandi sinshobora kubana nawe nta nzu, ukamuha amafaranga ngo ajye kugura inzu, yangiza akakubita umufuka akabaragurutse. Rero bakobwa badamu, iki kintu ni ikintu kibi, mujye mukirinda. Ikintu cya kabiri, hari abagore n'abakobwa baba bari mu rukundo n'abagabo cyangwa se n'abasore runaka, umugabo akaba yiga cyangwa se afite n'inzu abamo akabona amafaranga yo kwishyura, umukobwa w'umugore akajya kwitanga ku wundi mugabo akaryamana n'undi mugabo akamukura akazana amafaranga akarihira inzu wa mugabo, akazana amafaranga akagaburira wa mugabo, akazana amafaranga akamurihira ishuri. Nuzibona urimo kurihira ishuri umugabo uzamenye ko nta nazakujyana, kandi niyo yanahakujyana uzamenye yuko atazibagirwa ibyo bintu wakoraga. Nta mugabo ujya wibagirwa umugore wamuciye inyuma, nubwo wamuciye inyuma ari we ugiye gufasha, ntabwo yabyibagirwa niba muca n'inyuma munabana kugira ngo murye, kugira ngo abana bajye kwiga, kugira ngo ibintu byose bigende neza, ntabwo umugabo ajya abyibagirwa. Igihe kigeze rero arabigukubitisha. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ikindi kintu cya gatatu, uramenye utazakora ikosa mugore mukoga koherereza umugabo amafoto wambaye ubusa. Ari amafoto wambaye ubusa niba arimo kukurambagiza, ubimenye neza yuko nibihinduka ugashakana n'undi mugabo ari amafoto azayasohora kandi ntabwo bizakuryohera. Rero kwinda biruta kwivuza utazakora ikosa woherereza umugabo ibice bimwe by'ibanga ryawe
ngo kugira ngo ukunde ugire gute umunezeze nta kintu byamara ibingibi ibi bintu ni ibintu ndimo kuvuga utakora kugira ngo unezeze umugabo ni hahayi nago bizamunezeza nago bizamunyura winda biruta kwivuza igikurikiho cyakane uramenye utaziyahura kubera umugabo kubera yuko uramukunda cyane ukabona arimo gukunda abandi kwiyahura n'ubuswa cyangwa se mo kimwe wowe mugore wowe wubatse umugabo akaba arakunaniza arakunanira ukamuhimisha kwiyahura mukuri ntago ubuhimye wa mugabo asigara yishimye nyine kubera ko aragukize ahubwo ubabaje umuryango wawe ubabaje abana bawe ubabaje inshuti zawe rero mwe gukora ibintu na mafuti kwihambira ku mugabo niba ubona yuko umugabo ibyo ushaka ko mugera na kure atabikozwa aho kwiyahura mureke wigendere cyangwa se aho kwiyahura fata abana bawe ubuzingu twangushye ugende cyangwa se umusezereho noneho rero ubuzima burakomeza akabuza ubuguzi gasubirana nyirako niyo mpamvu rero ibi bintu kuva bikora kugira ngo umugabo wawe yishime cyangwa se mo kimwe ubashe kumukorera ibyo yifuza na kintu ubukozi uba urimo gukora ubugoryi ahangaha kintu cyanyuma uramenye guhindura ukusa guhindura imyambarire guhindura ibyurya guhindura inzozi zawe kugira ngo unezeze umugabo yabigusabye urimo guta igihe umugabo ugukunda nta na rimwe azagutegeka gukureka ibintu bimwe na bimwe ntabwo azagutegeka kwambara ibi n'ibi ntazagutegeka kwisiga ibi n'ibi no gukora imisatsi ukunuku ntazagutegeka reka abantu babanaba ntazagutegeka ntazagutegeka niba ushaka kwiga niba ushaka gukora umushinga runaka azagushyigikira ntabwo azabikubuza rero umugabo uzakubuza ibi bintu ntabwo ari umugabo ukeneye ukeneye umugabo wo kugushyigikira akanezezwa n'uko usa n'uko uteye niwe umutera isoni akanezezwa n'iterambere ryawe utanezezwa n'uko usa utanezezwa n'iterambere ryawe usa umugabo ukeneye nakugira inama ngo umurekure hakiri kare rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye utazibona wikoye ngo urimo urashaka umugabo kuko uyu mugabo uzabibona ko nta n'ikintu azakumarira umugabo ahava akagira abagomba gukora agakorera urugo nubwo waba udafite akazi abagomba kuba afite imbaraga zo gushakira ibitunga urugo uramenye utazaryama n'abandi bagabo ngo unezeze umugabo mufashe mu bibazo afite uramenye utazamwohereza amafoto wambaye ubusa uko azabiguhondesha mu gihe muzaba mwatandukanye uramenye utaziyahura kubera umugabo kubera ko akunaniza mureke wigendere uramenye utazareka imigambi yawe utazareka ibyemezo utazareka kwiteza imbere utazareka kwiga utazareka kwiyitaho ukusa kubera ngo unezeze umugabo rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze cyangwa muri comments nimushya kwica no kora like na subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe kumwe na Edo Hotel w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye-bye.